Ikiwerewere gusa mu mutwe wawe, nta n'ubwenge uzi. Mama ni ikiwerewere. Wowe uri ikiwerewere. Mama ni ikiwerewere. Ngewe saa y'ubu njya gutashya kiriya gikobwa cyumva nabi, niyorose n'ibitenge nabibuze, niyorose iyi ngutiya. Ko nyirakama wabyukiye muri ibyo ngibyo, nta n'ikintu wakoze, ubu nta n'igikoma watetse? Numva umbyukiye uri kuyabuza amagambo menshi. Ariko umumama yarakunsigiye ngo nzakomeze nicwe n'inzara. Ahubwo umumaro wawe ni uwuhe? Uwo umumaro wawe ni uwuhe ntazi no guteka n'icyayi wenda? Nkaho wafashe n'amazi ugakoropa, ahubwo urimo urambwira ibintu ntari kumva. Ngiye nkoropa. Wowe ukoropa nyina undi ndetse. Akamaro k'abakobwa sinako kazi. Umukobwa aratashya, aravoma, arakoropa, akoza amasahani, akanafura amashuka musaza we yarayemo. Ariko ikibitera cyose ndakizi, baburetse. Ni uko mama adahari, umva, baburetse ndaguhagurukira muri iyi minsi. Nyirakama, mwihanize, ujye umenya inshingano z'abakobwa, umenye n'uko bitwara kuri basaza babo. Undi wakwiye ko abakobwa abantu bavukana n'abakobwa se bajya bakora iyo mirimo yo mu rugo. Bose abakobwa baba baravukiye iki? Undi ko numva uri wanyihaye utugambo twinshi. Ushaka wamenya ubwenge. Ahubwo buriya ntabwo biba. Ubundi abandi bakobwa niyo bavuye gutashya baranakubitwa. Ubundi umuhungu rega iyo ariye buriya bibazo biba byakemutse, ntabwo barakanye inzara. Ikibitera cyose ndabizi, ikibitera nyirabayazana. Ariko nawe urivugira mu gihe mama adahari, ndaguhagurukira muri iyi minsi. Ariko sha, ugira iterabwoba sha. Ariko hakwiye ko umutingito w'inkoko ushobora kumena sima. Uriya umudiho w'inkoko nuko yahamiriza uwungana iki? Aho se uri ko urimo uvuga utugambo twinshi, uri kwihawe bahuza amagambo, wamvuye imbere ukagenda unsakuriza. Erewe. Sha, urabizi. Ahubwo reka njye kureba umujontoro wanjye sarukondo. Numara koza unakorope, kandi uzane n'andi mazi nimba mu mihanda ndi bwoga. Wowe na sarukondo ngiye kubigaho. Ayiwawe. Uretse ariko. Ahubwo none se sha. Ndetse sha, ndaje mwemeze. Basekeje buriya we ntabwo ubizi, uzigira umuntu wahataye hajya ngo kugera igihe mama azazira ngo ukankubita wowe. Wowe none najyaga nkubwire ngo uzongere untunge n'inkoni, noneho mama akwereke. Nyine mfite imyitwazo. Uzibeshya ukabwira mama ko nazerera, uzagira ishyano, wenda ndasanga wahishije. Gusa wambaye ishati nziza. Reka njyewe ubundi nambara neza, nuko utagira ubiha agaciro. Nambara neza se njye najya kureba Amerika yanjye nambaye nabi sha? Ariko sha, weranye no koza ibyombo, sawa. Ariko saa yo wahagaze nkakubwira, hagarara nkubwire ye. Ngaho mvaye ubwire. Umva n'ikindi kintu, uba rero ruzi ko ugiye wishimye ngo uragiye. Njyewe mva nkubwire. Ntuzongere Mama nagaruka nzabimubwira byose. Uzabimubwira ko gasa ngaho se genda ujye kureba bene wanyu, ugiye kureba. Wa kidayimoni. Wakiginira ntabwo rero ngo wari ugiye kureba ngo sarupondo. Umva neza, sarupondo nzahita, umva, nzabemeza, iyi ni itangiriro.